Ugaruke ya Rutaganira, ugaruke mugore nkunda we, ugaruke mugore mwiza, ugaruke kibuye. Tujya twumva indirimbo, tukumva ibihangano, tukumva ibisigo, tukumva imivugo, tukumva imbyino ndetse n'ibindi bishingiye ku buhanzi. Ni gakeya cyane tujya twibaza ku nkomoko ndetse n'isano iyo nkomoko yaba ifitanye n'ibyo bihangano. Ugaruke rwiterabanze, ugena intambara uragitinywa, urega naho nkunda. Tubasesengura zimwe mu nkomoko z'ibihangano. Ibyo birimo indirimbo, birimo ibyivugo, birimo imbyino, birimo ibisigo ndetse n'ibindi. Uyu munsi tugiye gusesengura kandi turebere hamwe inkomoko y'iyi nanga mwumva. Ugaruke garuririmbwa, maze se ugaruke mugore mwiza, ugaruke cyiza, ugaruke. Benshi bayizi ku Kibungenge, abandi bayizi ku izina rya Garuka. Iyi nanga yakomotse hehe? Yakomotse kuri nde? Ninde wayicuranze bwa mbere? Ese ibumbatiye ayahe mateka? Ibi byose ni mu Mateka n'Inganzo turi kumwe. Garuka se nyir'imigamba, garukiya ruyamahabe, maze se ugaruke rugeme. Iyi nanga mwumva yakomotse ku bisingizo basingizaga Nyirakigwene Dansira. Uyu mugore bikaba bivugwa ko yari mwiza cyane byaribuye, ku buryo yakundwaga na benshi, ndetse bakavuga yuko harimo n'igikomangoma Mutara wabaye umwami w'u Rwanda, ni ukuvuga Mutara wa Gatatu Rudahigwa, ariko icyo gihe yari ataraba umwami. Ndetse bakavuga ko mu bakundaga uno mugore Nyirakigwene harimo na Rezida Sandarare Abanyarwanda bari barise Kabutura. Iyi nanga Ikibungenge cyangwa se Garuka yacuranzwe bwa mbere na Ruzamba. Uyu nguyu akaba ari umukirigitananga waririmbye kandi acuranga inanga nyinshi zitandukanye, akaba yari atuye muri Asitirida, ni ukuvuga Butare y'ubu ngubu. Undi mucuranzi wayicuranze ni Rujindiri Berenari, ndetse na Sebatunzi aza kuyicuranga nyuma. Abacuranzi bayicuranze batakamo ubwiza buhebuje bw'abagore bariho ku ngoma ya Musinga, ariko uwo mugore rukumbi bavugamo akaba ari Nyirakigwene. Ugaruke inshuti ya twese. Uyu mugore Nyirakigwene yahawe gutwara umusozi wambuye ku ngoma ya Yuhi Gatanu Musinga. Icyo gihe Yuhi Gatanu Musinga yari amaze kugisha inama no kubyumvikanaho n'abakoloni, ari nabo bagenaga iby'abatware ndetse n'ababungirije cyangwa se ibisonga. Icyo gihe hari nyuma y'urupfu rw'umugabo we, ni ukuvuga umugabo wa Nyirakigwene. Umugabo we bamwitaga Nyantabana. Uyu Nyantabana yapfuye amusigiye umwana umwe, ari we Bangambiki. Ariko se ko tuvuga Nyirakigwene, Nyirakigwene Dansira, uyu nguyu ni muntu ki? Igisekuru cye kitwereka ko Nyirakigwene ari mwene Mpabuka ya Ntembe iya Rutinywa wa Sengenge wa Gahaya ka Segisengo wa Nzuki. Uyu Nzuki akaba sekuruza w'inzu y'Abaganzu. Nyirakigwene yavaga inda imwe n'abahungu batatu ndetse n'undi mukobwa umwe. Ni ukuvuga ko abo bavaga inda imwe harimo Rugigana Albert wigeze kuba sushefu muri Maza ya teritwari ya Nyanza mu Busanza bwa ruguru, hakazaho Kanuma nawe wabaye sushefu, hakazaho Sekanyambo nawe wabaye umutware, Kabirigi ndetse na Nyiramasuka, nabo ni abavandimwe be. Uyu Nyiramasuka akaba yari umugore wa Furumba, uyu nawe akaba yaraje yarigeze kubaho sushefu. Nyirakigwene nk'umutware rero yaje ate? Nyirakigwene yadutse ate? Yabatijwe Dansira, aribatijwe n'abapadiri b'abazungu. Ise yari yaramwise Nyirakigwene, ni ukuvuga ko yitwaga Nyirakigwene Dansira. Niwe mugore wa mbere mu mateka y'u Rwanda uvugwaho kuba yarayoboye kandi yarabaye umutware cyangwa se sushefu, niba ariko umuntu yabivuga. Hari ku ngoma ya Yuhi wa Gatanu Musinga. Nyirakigwene yagabanye ubutware, abugabana nyuma yo gupfusha umugabo we Nyantabana wa Kabare wazize igituntu. Yatabarutse abyaye umwana umwe, ari we Bangambiki waje gusimbura nyina Nyirakigwene ku butware. Bitewe n'amavugurura y'imitegekere yariho azanywe n'abakoloni b'Abadage, Musinga yaje kumvikana na Rezida Sandarare bitaga Kabutura. Ko Nyirakigwene yasimbura umugabo we Nyantabana wari umaze kwitaba Imana imburagihe, reka tubyite imburagihe. Uwo muzungu Sanderare yaje kwemerera Musinga, aravuga ati: "Nta kibazo, nta kibazo, nasimbura umugabo we mu gihe umuhungu we azaba agikura." Icyakora nyuma yaho haje kuza n'abandi bagore babaye ibisonga b'abatware, harimo nka Nyirakabuga watwaye umusozi wa Vumwe ho mu Gisaka, ndetse n'abandi tuzajya tubareba gahoro gahoro. Nyirakigwene rero mu murya w'inanga z'abakirigitananga b'ibyogere, byatewe n'iki kugira ngo bamucurange? Ese ni uko yari intwari? Ese ni uko yari igihangange? Oya, hari abakirigitananga benshi bacuranze iyi nanga ikibungenge, ariko ubundi umwimerere wayo, izina nyaryo ni Garuka. Iyi nanga rero irimo amagambo arata ubwiza bwa Nyirakigwene. Mu bamucuranze harimwo ab'amajwi yabo atabashije kumvikana kuri radiyo. Icyo gihe yari Radiyo Rwanda, kuko ariyo yari iri mu gihugu yaboneye ayandi zuba. Muri abo twavugamo nka Ruzamba. Nyamara nyuma yaho abakirigitananga barimo Rujindiri Bernard, Sebatunzi Yosefu ndetse na Ntamaganya Medaridi basubiyemo iyi nanga. Wumvise inanga uko zacuranzwe n'aba bagabo batatu bacuranga Nyirakigwene, ukagereranya n'imitondekere y'amagambo ari mu nanga zabo uko ari batatu, wumva neza ko harimo itandukaniro mu mitakire ya Nyirakigwene. Cyakora icyo bose bahuriraho ni ugutaka ubwiza bw'uyu mugore wasizwe na Nyantabana. Nka Sebatunzi mu nanga ye hari aho agira ati: "Ugaruke Nyirimigamba, ugaruke inzira guhunga, ugaruke iya rutaganira, ugaruke mugore nkunda we, ugaruke mugore mwiza, ugaruke kibungenge, ugaruke kibuzabwenge, ugaruke se nshuti nsigaje, garuka se nyiringamba we, ugaruke nzira guhunga, ugaruke ya rugemahabi, ugaruke rwitera abanzi we, rugena intambara, umuburagitinywa, uhorega ndagukunda, uhorega ntaho nkunda, ugaruke mubi runyungi, maze se ugaruke Nyirakigwene mama, ugaruke garuririmbwa, maze se ugaruke mugore mwiza, ugaruke, garukaga nshuti yanjye, ugaruke twicarane, ugaruke tuganire, ugaruke nguhe icyo ushaka, ugaruke nkore icyo nenda, maze se ugaruke se inshuti yanjye." Uwo nguwo ni Sebatunzi Joseph wamucuranze. Naho Medaridi Ntamaganya we, iyo wumvise mu ndirimbo ye aririmba ikibungenge, wumva neza ko ntaho ahuriye na Sebatunzi. Hari nk'aho mu mvugo ye asa n'utuma umwana amutuma kuri Nyirakigwene Dansira ngo agende amushyiriye ubutumwa. Ntamaganya atangira agira ati: "Ngwino kana we, ngwino ngutume ku Kabahizi, uzambwirire urw'ingenzi." Umwana mu nanga agasa n'umusubiza ati: "Se nzamubwirwa n'iki? Mbese nyine uwera uwo nguwo nzamubwirwa n'iki?" Hanyuma undi agakomeza amutuma amubwira ati: "Uzamubwirwa n'amasunzu, kandi uzasanga yambaye ingoro ku maboko, ngo burya no mu kubyiruka yabyirutse nk'abahungu, naho mu kumereka, ni ukuvuga gukoza ikimero, naho mu kumereka yameretse nk'abakobwa." Bagira ngo amaguru ni mano, ngo niyo yangejeje yese no ku mugina, ngo nahasanze uwera ntiyirobuza umubiri, nahasanze nyirabyano, nahasanze ibyo ruyumba. Nguwo Nyirakigwene twumva mu nanga ikibungenge. Benshi bayita ikibungenge, abandi bakayita ukundi, ariko izina ryayo nyirizina, izina ryayo ry'umwimerere ni Garuka. Yacuranzwe bwa mbere na Ruzamba wo muri Asterida, hanyuma abandi bakirigitananga barimo Rujindiri Bernard, Sebatunzi Yosefu ndetse na Medaridi Ntamaganya, abo bose barayicuranga. Kuba igihangano cyacurangwa n'abacuranzi batandukanye ntabwo biba bivuze kwigana, ahubwo ni agaciro baba bahaye ubwo butumwa cyangwa se ubuhanga bugaragara muri icyo gihangano. Niyo mpamvu abahanzi b'ubu ngubu nabo, cyangwa se abacuranzi b'inanga b'ubu ngubu barimo Ngarukiye Daniel, nabo bagiye basubiramo indirimbo z'abakera, harimo iyo ngiyo bita ikibungenge. Bagera batoga amabyarwa n'amasunzu. Yari Amateka n'Inganzo. Reka tuzasubire ubutaha tureba iyindi nanga. Ese ubwo mwakeka ari iyihe? Ni amatsiko. Amahoro. Umuseke w'abeza. Iyizire se we, mbese museso w'abari boye.